impamvu yo gutaka ku nihano kwiza kw'abagore n'abakobwa iyo bahuje ibitsina. Niba uyu mukobwa aba yigirisha arimo guhuza igitsina yitakisha yiriza, ntaho bihure n'ububabare n'agahinda, kandi nta n'ubwo aba yigiza nkana, ntabwo aba abyikoresha ibyishimo byamusabye umutima. Abagore bakunze gutaka ku nihano kwiriza kubera ko hari ikimenyetso kigaragaza ko akwishimiye kandi agukunze. Nubona uhuje igitsina n'umugore agataka akiriza, uzamenye ko agukunda, aba yaryohewe. Iyo umuntu aba yarataka yakwishima agataka cyangwa agaseka, ashobora guseka murimo kubikora cyangwa agakora ikintu kigaragaza ko yishimye. Kunawa no kwiriza ni uburyo bwo guhumeka umuntu yita cyane kugira ngo aturize mu maboko y'umukunzi we, akomeze kugira umushyukwe. Ubushake bwo guhuza igitsina bugombe ku rwego rwo hejuru kandi abyoherwe n'igitsina. Abantu bagerwa n'igitsina cyane iyo batuje kandi baruhutse. Iyo badatuje hari ikibirukankana kibaryohera aba bafite ibindi bintu ku mutima. Ni icyubahiro aba aguhaye. Ni uburyo bwo kukwereka ko ari umugore arimo kurira no gutaka, wowe ukaba umugabo. Ubugabo bwawe bumurimo butuma ataka, akwereka ko ntawabura gutaka umugabo amuriho. Abayicishije bugufi abagabo kandi birabashimisha. Ntawashimishwa no kurongora igishegabo cyangwa igiswera abagabo. Iyo umugore aniha yitakisha bakwereka ko atari kimwe muri ibyo ngibyo maze kuvuga. Kurira ku nihano kwitakisha umugore abyungukiramo. Iyo amaze kukwereka ko ari umugore umwereka ko uri umugabo ugakora iyo bwabaga. Ni nk'ikinamico buri muntu aba azi icyo agomba gukora. Ni gutera kandi imbaraga bigatuma mwese mugubwa neza. Ikindi kandi hari ubwo ashobora gutaka ababaye. Imboro yawe ndende yarenze uburebure bw'igitsina cye cyangwa se wahise ushyiramo atarabishaka neza. Ushobora kumva agusabye kuba uretse, kandi ni byiza ko muhuza ibitsina muganira kugira ngo mumenye uko muhagaze. Abagore barongorwa bacecetse baca intege abagabo ndetse bikavamo kubahurwa. Iyo umugore atagukunda ntanakubahe uramurongora ntiyirize cyangwa se ngo anishye, urajombagura igiti gikomike. Nubona bikubayeho uzahagarare wibaze utunganye ibidatunganye. Hari nubwo atanaha kubera ubujiji ataza akamaro kabyo nuko bifasha umugabo kugira imbaraga. Mubigejejweho na Bangambiki Habyarimana. Bangambiki.com.